ariko nawe byumve ubushyuhe none reka tuze kuri buriya bushyuhe baba bavuga umuntu araje asanze wari ufite ubushyuhe wenda bwa 20%, arabushyuhije abugejeje kuri 40, nta nabugejeje byibuze kuri 60, nta nabugejeje kuri 80, kandi bwakagombye kuba bugera ku 100%. Arangije abuvanye kuri 20 abugeza kuri 40. Ese sibwo uzaba barakurushaho? Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Bayita slogan yacu ashaka gufata. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon le moment, selon les quartiers, selon les maisons, selon les villes, selon les cités. Amakuru ki nizere ko mumeze neza cyane mwese, nanjye meze neza. Ndumva rwose ntacyo nshinja. Wego naba niganya abandi ariko ngomba kumanukana nanjye ibyanjye ariko ngomba kuzamukana ibyanjye. Nukuvuga ngo nje meze neza ku ruhande rwanjye, nawe nizere ko meze neza. Ari ikiganiro tugiye kuba dukoraho, ariko turabanza turabasuza mwese hirya no hino ahantu muherereye mu miji itandukanye, ariko ndumva bura nabikoze ubwo nabishyize muri abakiryamye turabashuje, abamaze kubyuka bari mu kazi namwe turabashuje, natwe turi mu masaha yo kurya turisuhuje. Tugiye kuganira ku kintu gishobora kuba giteza impaka rimwe na rimwe, cyangwa se wenda ntikinaziteze, cyangwa se cyanaziteza abantu benshi ntabwo burya bakunda kuvugira habona, bakunda kuvugira mu matamatama. Ese koko gukora imibonano mpuzabitsina kandi kamera neza bishobora gutuma umuntu atera imbere? Ku rundi ruhande gukora imibonano mpuzabitsina ikozwe neza ishobora gutuma umuntu atera imbere. Ubwo bivuze ngo ku rundi ruhande utayikora ngo imere neza, utanayibona bishobora kumutuma asubira inyuma. C'est ça la question. Toi tu vas me dire. Urumva sari ikibazo cyangwa tubyihurire dufunge kamera twigendere? Ikibazo birahari byinshi, ubwo tumye ngira ibibazo ahubwo byinshi. N'ingingo ubundi ntinya, ariko ngizeho ibibazo byinshi. Ubundi ibikoze neza ryari, ibikoze nabi bimeze gute? Ibikoze neza iyo abayikorana bombi bageze ku ndunduro bakishimira igikorwa cyabaye, buri wese akabwira undi ngo merci chérie. Nibwo babikozwe neza. Ntago nshaka kumenya ngo bakoze ngo amakuru angaya bita bayita amakuru n'abayita amaturu n'ibiki byose. Ntago nshaka kumenya ngo hakozwe zingahe, ntago nshaka kumenya ngo babikoze gute, ntago nshaka kumenya ngo bashyizemo ibindi bikabyo bimeze gute, kuko turi mu isi igenda ituma birangira twiganya imico y'ahandi. Ntago nshaka kureba kuri iyo mico yiganwa. Hari izitwa za kunilingusi, hari izitwa za fellation, hari zo hari succès, hari donc harimo ibintu byinshi ntashaka ko tujyamo cyane, kuko natwe abakurambere bacu ntago tuzi ibyo bakoraga. So umuntu uko yabikora kose, ni n'amakosa akomeye kutamenya iby'abakurambere. Kutamenya iby'abakurambere ntago ari amakosa yacu. Dufite uburyo twangirijwe cyangwa se twabyangishijwe. Dufite uburyo twabyangishijwe, kuko hari nk'ikuntu ngenda nsoma nyine utuntu dutandukanye, ndeba nkabona ngo inkomoko y'umugani cyangwa imvugo runaka. Hari umuntu wavuze ngo nta byera ngo de kwima karinga ntari kumwe na karira. Donc hari uburyo yari yaramukundwakaje, urumva yumvaga, ntago nibuka neza uri ubwo nicyo kibazo. Ayo ni amahirwe ntagize yo kubasha kwa profondisa amateka meme sinyakunda. Ni ukuvuga ngo hari romantisme ababyeyi bacu bahanaga, guhagarara ukavuga ngo ari indirimbo njya numva bavuga ngo umwami umwe yaririmbiye umugore
niba ari iyihe bavuga ngo nakume ngo bagore beza nibyo ndabivanga ndi umunyamugi cyane wayi ntabwo ni ukuvuga ngo hari uburyo bateteshanyaga, hari uburyo bakundwakazanyaga mu buryo bwabo no mu gihe cyabo, mu byo bari bazi. Wowe ukaza ugashaka gufata abanyarwanda cyangwa se abanyafurika muri rusange, donc aba bantu bacu nk'aho ubuzima babutangiye ubukoroni buje. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Hari uburyo babanaga, si byo? Hari uburyo bitwaranagaho nyuma yo gushyingiranwa, même si tubwirwa ko hari uburyo nyine bifataga kugeza bashyingiwe, niba ariko bose babishoboraga ntabwo njye mbizi. Hanyuma niba byaragezagaho bakirekura bagahana ibyo bagomba guhana, muri liberté totale yabo, nta sida babaga batinya, ntabwo babaga bikanga ngo nimbyara umwana nzamuha iki nk'uko uyu munsi twe tubyikanga. Tugerageze gusubira muri iyo shusho, turebe, twishyire muri icyo gihe cyabo, twumve uburyo urukundo rwari rumeze. Yes, twe turimo kuvuga rero ko ababyeyi bacu cyangwa se abo dukomokaho bari bafite sexualité iri épanouie ugereranyije natwe. Ni ukuvuga ngo igihe babaga bagifite bakiri ingaragu, hari uburyo babyitwaragamo n'uburyo babyirindagamo. Ariko icyo nashatse kwerekana ni uko hari ukuntu bateteshanyaga nabo, hari ukuntu bagiraga romantisme idafite idafite na za obstacle ni imbogamizi, inzitizi nk'uko uyu munsi twe bimeze. Nta sida, nta kwikanga, nta bintu byinshi bikangaga, urumva ntabwo ari kimwe natwe. Ariko nanone bitavuze ko bari babayeho gutyo gusa. Habaga izi ndwara bitaga uburagaza na mburugu, barabigiraga nabo, ariko akenshi na kenshi ugasanga niba hari n'ukuntu byanabagaho babaga bafite medecine naturelle, ubuvuzi bwa kinyarwanda bubasha kubibafashamo bakagira. Nagiye rero mvuga ko cyangwa se kino kiganiro cyacu gifite teme ivuga ngo ese koko gukora imibonano mpuzabitsina neza ikagenda neza byaguteza imbere, mu buryo bwa mikoro. Yes, byagufasha kubaho neza. Ubwo nyine turavuga mu buryo bwa mikoro, turagaruka tuvuge no mu buryo bwo gusa neza, no kugira ubuzima bwiza, kugira ibiro binganiye, kugira donc ubuzima muri rusange, impagarike yose igahagarara neza. None ubwo bivuze ngo ku rundi ruhande umuntu ufite imibonano mpuzabitsina itarimo kugenda neza, n'undi development cyangwa se progrès yagenda nabi. Ese nibyo koko? Sobanurire dufashe. Nibyo 100%. Gute? Nuwinjira ukareba imibonano mpuzabitsina ikimaze, ntabwo ari procreation gusa, kubyara no kororoka, ntabwo ari ibyo byonyine. Hazamo kugira imitekerereze imeze neza, gutuza, kugabanyukirwa na stress, ni byinshi, no kumererwa neza, kugira umutima utera neza, kugira amaraso atembera neza, no kuruhuka byanyabyo kugira ngo cya gihe cy'ikiruhuko koko kibe cy'ikiruhuko. Abantu benshi bageza ninjoro, masaha y'ijoro, gusinzira bikanga kuko nta mibonano, cyangwa se byanakunda ugasanga ya masaha ya kumanywa abantu benshi bakoresha biteza imbere, bo bayakoresha barimo gutekereza ibyo bakabaye batekereje ninjoro. Donc ugasanga igihe cye cyo kwiteza imbere gipfira muri cya gihe cyo gutekereza imibonano. Abonye umukobwa aciye hari afite amataye akamutaho igihe, abonye umuhungu unyuze yari ufite amatuza akamutaho igihe. Kubera iki? Ntabwo afite equilibre mu bijyanye na sex. Ni nayo mpamvu kera wenda
abantu bajyaga babivuga niba bari babisobanukiwe cyane simbizi, iyo babonaga umuntu afite ibiheri mu maso bahita ngo afite desekilibre, kuvuga ngo mu buryo bw'imisemburo y'ukuntu irimo kugenda ikoreka n'ibiki hari ibitarimo kugenda byuzuzanya neza. Rero njyewe uraza wenda kumbaza icyo wumva kidasobanutse aho ngaho, nkurikije icyo imibonano mpuzabitsina imariye umubiri, imariye mindset yacu, imariye ubwenge bwacu, imariye impagarike yacu yose. Kutayikora neza cyangwa se no kutayibona bishobora kuba kimwe mu bigusubiza inyuma, kuko buriya dufite ikibazo. Witwa Abraham Maslow, abantu benshi baramuzi, ni umunya wambwiye ko ari basic needs. Iyo turimo kubwirwa hano twebwe sinzi ikibazo gihari, njya mvuga ko ari wa mwuka utuyobora ariko abantu benshi batabasha kubona, bisaba yuko upfumura ukareba kure ukabasha kubona. Iyo turimo kubwirwa basic needs baratubwira ngo kurya, kunywa, aho kurara, ibiki, kwambara, ntago bajya batubwira ko basic needs sex nayirimo, sibyo? Kutamenya ko harimo na sex, ibi bintu bifite ingaruka, bituma abantu benshi babaho badaha agaciro cyane ibya sex, bituma abantu benshi babaho badatinda cyane nyine ku mumaro wabyo, kandi kutamenya umumaro wabyo, kudashakisha umumaro wabyo ngo bagerageze kubyungukiramo inyungu abandi babiboneramo, nibyo bizarangira nyine birimo guteza twa tudesekilibre nyine navuze. Yego, kuri wowe uti kuba umuntu yabikoze nabi bitamugendekeye neza uko abyifuza bishobora gutuma akena cyangwa atamererwa neza, kubikora neza bigatuma akira. Ndashaka kudufashe none mu buryo bwa mikoro, mu mikorere hari uko umuntu wabikoze nabi ntashira ipfa ngite gutyo ashobora kudakora neza akazi ke cyangwa iki? Kubera ko nyine mu mubiri we hari bitarimo kuzura, hari umwuzuro adafite, sibyo? Niyo mpamvu nje kubwanjye nuza kumbaza noneho icyo umuntu yavuga nk'igisubizo kuri ibi ngibi, kubera iki natekereje ko nabwira abantu kuri iki ngiki, sibyo? Niyo mpamvu nshaka ko twinjira cyane noneho mu cyo bita transmutation sexuelle, abantu bayimenye. Transmutation sexuelle ni uburyo ushobora gukoresha muri yoga, bizamo ariko nanone niyo ataba ari muri yoga, ko nimvuga yoga abakristo bahita bumva batabyumvamo neza, kuko bazi ko ngo yoga ngo ni ibintu by'abahindi n'abanyaziya n'abandi ariko uzibaza impamvu uyu munsi abantu b'uruhu rwera bashishikajwe cyane n'ikintu bita yoga na alternate therapies. Ni ibintu mbere yuko ngewe menya iryo banga wasangaga sinirarira penda kubwiza ukuri ndabiguha byose, kuko narababwiye ngo ikintu ngiye nshobora kwivugaho wenda kikamera nko kwimenera ibanga, ariko kikaba gishobora kugufasha, nta kintu nge kintwaye, sibyo? Umwanya munini wo kumanywa wo gutekereza ibintu byanteza imbere, wo gutekereza ibintu byankorera, wasangaga nkufata ndimo gutekereza ibintu, aho nta mugabo ngira, kubera iki bitakunze gutya na gutya, ugasanga umwanya munini. Ntekereza rero ko atari ikibazo nisangije, nubwo uyu munsi wenda mbasha kuvuga ngo nakibashe kukivamo, mbasha kuvuga ngo hari indi iyo systeme ya transmutation sexuelle ndi gukoresha, ariko nzi ko ibyo bintu byanesheje igihe na n'ubu ngubu, sibyo? Ingaruka kandi ndazibona. Bivuze ngo abantu batabasha gukora imibonano mpuzabitsina nk'uko bigomba, nk'uko babyifuza, nk'uko babishaka, swat badafite umugabo cyangwa umugore, cyangwa se ukamumufite ariko atakugeza aho wumva akagombye kubugera, aho kugira ngo icyo kintu kigusenyere. Icyitwa transmutation sexuelle tuzakigarukeho mu buryo noneho buri deep, kuko ni uburyo ukoresha za mbaraga ya energy sexuelle yazaga, hari uburyo uyikoresha none ukayikoresha mu kwiteza imbere. Kandi ibi ngibi ababasha gusoma mwabisoma, abatabasha gusoma namwe mushobora kurebera ku bintu bitandukanye. Wakwibaza impamvu umubikira cyangwa umupadiri
babaho buriya buzima bwabo batagira abo bahuza ibitsina, ariko ugasanga nibo bafite n'amashuri meza. Iryo rero ni ibanga bakoresha, sinzi niba ari bose, sinzi niba batwemerera kuduha ubwo buhamya ngo bagire, ariko iryo ni ibanga nkwibiye. Nzafata umwanya nkabibira noneho byuzuye, ukamenya ngo ubigenza ute, ubyifatamo ute iyo ubushyuhe bukuzamukanye kandi udafite aho uza kubuzimiriza. Kuko urabona izi nyigisho, izi ndirimbo abantu bose birirwa bavuga abantu barimo kutwicira abana bacu barimo baricwa n'ikize. Ntabwo bicwa na ziriya ndirimbo, wapi, baricwa nuko natwe tubibaturiraho. Yes, baricwa nuko natwe tubibaturiraho, cyangwa se nk'abato ugatangira ko oya igirayo wikumva zino ndirimbo, oya wibivuga, oya wibyumva. Abakobwa bafite ubushyuhe nyine n'abahungu bafite ubushyuhe, et pourtant nta hantu wabushyira. Turabigenza dute rero? Turabana nabwo dute? Kuko nababwiye ngo nugufesinga intare mu maso, urumva, ugahangana nayo, apana kubona ije ugacurika amaso nk'aho idahari. Ubwo aho ngaho niho uzatangirira kumenya ngo ubwo bushyuhe ndi umugore, ubwo bushyuhe ndi umugabo, ubwo bushyuhe ndi umusore, nabukoresha nte? Transmutation sexuelle. Nkurikije ibyo uvuze, umuntu ashobora gukuramo ikintu niba ntumvise nabi, niyo mpamvu nkubaza, ubanza kuri wowe ahari aho kubikora nabi umuntu yabireka. Aho kubikora nabi umuntu yabireka gute? Hari ingero zabo watanze ntaza gusubiramo, ko bo babaho batabikora kandi bakabaho neza, bakanakora n'ibindi bikorwa bikomeye nyamara ibyo batabikora. Ubanza bisobanuye ko aho kubikora nabi wabireka. Reka ngusubize kino kibazo gutya. Yes, aho kugira ngo ube ubana n'umuntu utakugerera ku ngingo, wabireka. Aho kugira ngo ukore ibintu bitari buze kukugeza ku byishimo bya burundu, wabireka. Gute rero? Ni ukuvuga ngo uramutse ufashe, reka mbigereranye n'ikira, uramutse ufashe uramutse ufite igiti ugomba kurira, sibyo? Nkunda gutanga ingero, ariko ndashaka urugero ruza kuba rwiza kurusha izindi. Uramutse ufite umuzigo, sibyo? Igiti turacyihoreye. Uramutse ufite umufuka w'isima cyangwa wuzuye ibindi bintu, umuzigo, bakaba baguhaye ikizamini cyo kuwuterura ngo ugeze ku mutwe, ariko ukaterura ukageza ku mavi, ukumva wapi. Ubwo se ntuvunikiye ubusa? Hari imbaraga runaka ukoresheje, terura ugejeje hano gutya, birakunanira kuzamura ngo uzamure ugeze ku mutwe, siko bimeze? Bibaye ngombwa kusubiza hasi. Ubwo ibyiza si uko wari kubyihorera ntiwirirwe guterura. Yes, ugahita uvuga uti uno muzigo, aho kugira ngo njye kuwushyiraho amaboko yanjye kandi nzi ko ntazawugeza ku mutwe, afazari reka mpamagara undi awitwarire, afazari uyu muzigo reka noneho nshake tadano ari izi wunterurire, twa tuntu bateruza, afazari. Ni ukuvuga ngo ikintu utari bukore ngo kigeze ku ndunduro byaka. Ariko nawe byumve ubushyuhe, noneho reka tuze kuri buriya bushyuhe baba bavuga. Umuntu araje asanze wari ufite ubushyuhe wenda bwa 20%, arabushyuhije abugejeje kuri 40, nta nabugejeje byibuze kuri 60, nta nabugejeje kuri 80, kandi bwakagombye kuba bugera ku 100%. Arangije abuvanye kuri 20 abugeza kuri 40. Ese sibwo uzaba barakurushaho? Afazari bwa bushyuhe bwaba buri kuri 20, ngiye nkakoresha transmutation sexuelle nkabusubiza hasi kuri 0, nkakomeza ibyanjye, aho kugira ngo uze kubushyushya, aho kugira ngo uze kubuzamura kandi utari bubugeze aho bugomba kugera. You see? Nuko ngo kubundi game imeze.
tuyikine gutya. mbere yuko dusoza tutarasoza tugana nk'aho dusoza koresha umunota umwe mu gusobanura ukuntu kubikora neza bishobora gutuma umuntu akira, n'undi umwe kwerekana uko yakena nyine ubwo aba ari byo dusorezaho. ubwo turanabibutsa za nimero byose niyo minota 2 kiraduhaye. ni ukuvuga ngo ibyiza byose bibonerwa mu mibonano mpuzabitsina ubwo we ntububibona. niba utabiboneramo ikiruhuko, ukaba utabiboneramo kwakugirira umubiri neza, gukira umutwe udakira, sibyo? ukaba utabiboneramo gukira umugongo, ukaba utabikiriramo bya bitekerezo byawe bigenda bikagumya bimeze nk'aho bisinziririye ahantu, birarushaho gusinzira kuko nta mibonano uri kubona. Afazari ubeho ubuzima butuma noneho ugira gute umera ya mibonano mpuzabitsina uyisimbuza ikindi kintu. ubundi ni nacyo transmutation sexuelle bivuze. noneho kwa kundi noneho ni kugenda utera ikirenge mu mazi kandi uzi ko utari bubashe kuyoga, sibyo? ugatera intambwe winjira mu mazi utari bubashe koga. ikintu urimo gukora ni iki? urimo urajya kurohama mu bitari ngombwa. wakagombye kuwutegura noneho ukavuga ngo njyewe kubera impamvu izi nizi uyu munsi simbasha gusatisfeza sex nk'uko mbishaka, sibyo? ubu bushyuhe niba uzanzajya mbumanura gutya hanyuma niteze imbere ahubwo muri ubu buryo. Transmutation sexuelle. reka tureke gutinda cyane, ariko ushobora kuba ufite ibindi bibazo ushaka kumbaza, ibishaka bijyanye n'imiti ntanga, ibijyanye n'ubuzima, donc ibintu byose nkora bijyanye n'inama n'ubujyanama, wampamagara kuri 0788 35 0667. kimwe nuko wakoresha Airtel mfite 0734 94 7 655 nama nimero nyine nkoresha yose ari kuri WhatsApp, hanyuma tukavugana ibindi bisigaye. mukomeze mube hafi ya Ingara TV. ye nitwa Jerry, wibuke gukora subscribe. arakoze cyane Jerry, yakoze cyane Thierry wadufashije kuri aya mashusho. reka dushime kandi Serengeti Villa baba duhaye ahantu heza ho gukorera ibi biganiro. batanga serivisi zitandukanye zirimo uburyo bwiza bwo kuruhuka, ukaruhuka utuje. hari n'ibikunda vuba nzatangira kujya mbereka amashusho y'ibyiza bafite kugira ngo namwe mujye muhagana. ubwo naho mu bindi biganiro. Bye.